uyu munsi mu ijambo rya Indura ubuzima tugiye kuvuga ku munyabigwi Diego Armando Maradona yavutse ari umwana wa gatanu mu muryango w'abana umunani yavutse ku itariki 30 kwakira mu mwaka w'1960 Maradona areshya na metero imwe na santimetero 65 yavukiye mu gace k'icyaro ko mu murwa mukuru wa Argentine Buenos Aires yari afite impano y'umupira w'amaguru ku buryo n'abayobozi b'icyo gihe batatinze kubona impano idasanzwe ku myaka 15 Maradona yari icyamamare mu mupira w'amaguru mu ikipe ya Argentinos Junior mu nzozi ze kwari kuzaba nka Pele akegukana igikombe cy'isi cy'umupira w'amaguru imyaka 16 gusa nibwo yatangiye guhamagarwa mu ikipe y'igihugu inzozi ze yumvaga ko zishobora kuzaba impamo icyo gihe yanakoraga ibishoboka byose ngo afashe umuryango we kuva mu bibazo by'ubutindi Maradona rero ntabwo yakinnye igikombe cy'isi ya Argentina yatwaye mu mwaka w'1978 ntabwo icyo gihe hamagawe ariko mu mwaka wakurikiyeho yakinnye igikombe cy'isi cy'ingimbi ndetse icyo gihe yari kapiteni yari igaragaje cyane ibinyamakuru byose bimuhanga amazi bivuga ko ari umukinnyi w'agatangaza Argentina yaje no kwegukana icyo gikombe cy'isi cy'ingimbi muri uwo mwaka ibi byatumye rero mu myaka 4 yakurikiyeho umutoza wa Argentina washakaga kwisubiza igikombe cy'isi atekereza kuzubakira kuri Maradona icyo gihe igikombe cy'isi cyabereye muri Espagne Maradona ntabwo byamuhiriye byasaga nk'aho Argentina yagambaniwe mu misifurire Maradona yakiniwe nabi bishoboka bituma adatanga umusaruro bari bamwitezeho ndetse abantu batangira no kumushidikanyaho gusa ntabwo yigeze acika intege kuva mu mwaka w'1982 kugeza mu mwaka w'1986 nta kintu kinini cyamuvuzweho uretse ko ari byo bihe yaboneyeho amasezerano meza yo kwerekeza muri FC Barcelona naho ariko ntabwo byigeze bimuhira cyane ntabwo yigaragaje cyane muri iyi kipe ahubwo yaje kwerekeza i Napoli mu majyepfo y'Ubutaliyani ahangaha yari igaragaje bidasanzwe aba umucunguzi wa FC Napoli icyo gihe hari mu mwaka w'1986 hahise hanakurikira igikombe cyabaye uwo mwaka kibera mu gihugu cya Mexico igikombe cy'isi Maradona yari yitezwe cyane niwe musitari wari uriho ugezweho icyo gihe niwo mwaka rero wabaye mwiza kuri Maradona Argentina yongeye gutwara igikombe cy'isi bikesheje imana y'uyu mugabo muri kimwe cya kane cy'icyo gikombe cy'isi aha ni naho bahuriye n'igihugu cy'Ubwongereza nibwo bwa mbere bari bahuye nyuma y'intambara bapfaga ibirwa bya Malouin iyo ntambara y'amasasu yari yarabahuje mu myaka yari ishize ibi bihugu rero byarebanaga ay'ingwe abafana baraziranaga cyane n'abanyapolitike bazirana mu kibuga rero urumva byari hatari Abongereza nabo bari bazi ubushobozi bwa Maradona bamukiniye nabi bikabije muri ibyo bihe umukino wari wananiranye kugeza ubwo Maradona atsinda igitego cyateje impagarara kuruta ibindi byose byabayeho mu mupira w'amaguru ni igitego yatsindishije akaboko umusifuzi agira ngo yagitsindishije umutwe icyo gihe yaratunguye umunyezamu Peter Shilton w'Abongereza ni igitego cyavugishije abantu amagambo menshi akimara kugitsinda yahise yitanguranwa ajya kucyishimira bituma umusifuzi atarabuka ko kwari ukuboko yakoresheje Maradona rero yakomeje kuvuga ko ikiganza cy'Imana nicyo cyatsinze kiriya gitego tugarutse kuri uwo mukino mu gihe Abongereza bari bakijije inganya Maradona yacenze abakinnyi batanu barimo n'umuzamu atsinda ikindi gitego gifatwa nk'igitego cyiza cyabayeho mu mateka y'igikombe cyiza hanyuma muri kimwe cya kabiri cy'iyo mikino Maradona yongeye gukora ibitangaza atsinda ibitego bibiri ikipe y'Ububiligi byatumye Argentina igera kuri finali hanyuma kuri finali Argentina yahuye n'Ubudage kufura yatewe na Maradona niyo yavuyemo igitego cya mbere aza no gutsinda igitego cya kabiri muri uwo mukino Abadage
barahatanye bishyuramo ibitego bibiri icyo gihe hanyuma passe ya Maradona niyo yaje guhesha Argentina igitego cya gatatu birangira icyegukanye ku nshuro ya kabiri mu mwaka w'1989 nyuma y'iyo mikino yasubiye Burayi muri Napoli mu Butaliyani yahise ahesha ikipe ya Napoli igikombe cya shampiyona y'Abataliyani mbere yaho gato ariko Maradona nibwo yarushinze na Claudia Villafane mu mwaka w'1984 ubukwe bwe bwari buhenze cyane Maradona yabutanzeho miliyoni imwe y'amadolari amakuru hari nuko baje gutandukana muri 2003 akimara gukora ubukwe nabwo yigeze ajya mu kwezi kwa buki yari yiteguye igikombe cy'isi cyo mu mwaka w'1990 iki gikombe cyabereye mu Butaliyani mu mukino wa mbere Maradona yakinnye bahuye na Cameroon irabatungura ibakubita igitego kimwe kuza yongeye gukora agashya mu mukino wakurikiyeho bahura n'abasoviet Maradona yakujemo akaboko igitego cyabazwe umusifuzi nabwo niyarabuko baje no gutsinda ibitego bibiri Argentine yegukana itsinzi y'uwo munsi hanyuma Argentine rero yageze ku mukino wa nyuma ihura n'Ubudage nkuko byari byaragenze mu mwaka w'1986 ariko baza gutsindwa n'Ubudage igitego kimwe cyabonetse kuri penalty mu mwaka ukurikiyeho mu mwaka w'1991 havuzwe ko ibizamini byagaragaje ko yakoreshaga ibiyobyabwenge ariko we akavuga ko ari umupango wo gushaka kumukura mu mupira w'amaguru i Burayi aha nibwo yahise atangaza ko agiye kuba ahagaritse umupira w'amaguru nubwo nyuma yaho yaje gukomeza gukina mu makipe atandukanye akaza no gukina mu gikombe cy'isi cyo mu mwaka w'1994 cyabereye muri Amerika yaranigaragaje mu mukino wa mbere yatsinda igitego Abagereki kuri ka kaguru ke k'ibumoso birumvikana mu mukino rero wakurikiyeho bahuye na Nigeria aha niho abakunzi be bamanikiye amaboko babona ko umupira we warangiye yaranitoranyije arapimwa ngo harebwe niba n'abiyobyabwenge akoresha ibisubizo biza kugaragaza ko abikoresha kugeza n'uyu munsi aracyibazwa ikibazo cy'uburyo Maradona yemeye gupimwa ku bushake bwe akemera no kwitabira igikombe cy'isi kandi aziko bazapimwa ari nawe kapiteni icyo gihe aha ni abenshi rero bahera bavuga ko hari akagambane ko kumurangiza yahise yirukanwa mu gikombe cy'isi ageze iwabo atangaza ko atari ko yifuzaga gusoza umupira w'amaguru yashakaga gusoza yegukana igikombe cy'isi nubwo bimeze gutyo nawe ashidikanya kuvuga ko ibihe yakinnyemo bigoye bitamurengeraga nk'umustari ari we mukinnyi w'ibihe byose muri biriya bihe bye kuri ubu ngubu uyu mugabo asigaye ari umutoza wigize umwuga nubwo bitagiye bimworohera cyane mu mitoreze ariko n'ubu ngubu aracyakanyakanya amwe mu magambo rero yavuzwe na Maradona yahinduye benshi nawe wumva inzu y'ibitabo yahindura ubuzima bwawe uyu mugabo yaravuze ngo buri gihe insinzi iterwa no gukora cyane amahirwe n'ahantu ahuriye no gutsinda yaranavuze ngo ujye wita ku magambo ubwira umwana wawe icyo uhora ubwira umwana wawe n'icyaba iteka mama wanjye yahoraga ambwira ko nshoboye akambwira ko nasanzwe akambwira ko ndenze ibi byarandemye kuko nakuze buri gihe nizera ko ibyo mama ambwira ari ukuri amagambo ye niyo yangiza uwundi we nakuze maranira kuba mwiza mu byo nakoraga byose ubundi ibi ngibi ni nk'aya mazina duhimba abana umwana nakuramo umuhimba Rubyogo bizarangira abaye Rubyogo ariko nakuramo umuhimba Munyakazi bizarangira abaye Mukozi Maradona yigeze kuvuga kuri Messi aravuga ngo Messi yatsinze igitego aracyishimira mu gihe Cristiano we atsinda igitego agafata pose ngo bameze nk'umucuruzi wa shampo arifotoza yaravuze ngo nabonye umukinnyi uzaragwa umwanya wanjye mu mupira w'amaguru wa Argentine kandi uwo muntu yitwa Messi ni umuyobozi kandi atanga amasomo meza mu mupira w'amaguru Maradona yaravuze ngo iyo wifitiye icyizere kabone nubwo waba ugenda gahoro intambwe ku yindi nakabuza uzagera kure nibyo bindi mabwira ngo igitonyanga gitoburibuye atari imbaraga gikoresheje ahubwo ari uguhozaho
burya ikibi mu buzima no guhagarara igihe cyose gikomeje urugendo kabone no guha ugenda gahoro uzagerayo uyu mugara uvuze ngo uzashakishe icyo ukunda kurusha ibindi abari cyukora iyo ukora ibyo ukunda nabwo wumva imvune ahubwo ubikora wishimye ati igihe cyose ndi kubona umupira w'amaguru imbere yanjye nkabona ndi kuwirukaho nshenga abantu ibyo bimindura umugabo wishimye cyane ku isi yaravuze ngo mu rugendo rwo kugera ku nsinzi uzitware nkanjye ndi Maradona ndi Maradona wishyiriraho intego ariko utibagirwa ko ashobora gukora amakosa ayo makosa akayakuramo amasomo kandi namubuza kugera kuri za ntego yishyiriyeho mfite ibitugu binini bihagije byo kurwana na buri kimwe cyose kinyitambika intego zose zisaba gutegura ugomba kuba munini kuruta imbogamizi uyu mugabo yavuze ijambo rikomeye ngo nugakora iyo bwabaga kubera amafaranga kora iyo bwabaga kuri buri kimwe cyose ukoze amafaranga azagukurikira amafaranga siyanera imbaraga zo gukora cyane nkora cyane kuko ari inshingano zanjye wow buri kimwe cyose kimusaba gukora agikoresha imbaraga ze zose atitaye ku gihembo burya nukite cyane ku gihembo uri buhabwe ahubwo kora ugamije gukora akazi neza kukanoza neza Maradona yavuze ijambo rikomeye ngo Imana ifasha abifasha ubwabo Uwiteka afasha uwifashije yaranavuze ngo ndi umwe mu babaswe n'ibiyobyabwenge yego ariko umuntu wese wabaswe nabyo agomba guhora abirwanya buri munsi hanyuma ubwo Papa Francis uriya nigeze kubabwira mu ijambo rya hindura ubuzima witwa George Mario Bergoglio ubwo yabaga papa wa mbere ukomoka muri Argentine Maradona yavuze ijambo rikomeye ati abantu bose bo muri Argentine baribuka ukuboko kw'Imana mu mikino yo mu gikombe cy'isi cyo mwaka w'1986 byari nk'aho twatsinze igihugu kuruta ikipe y'umupira w'amaguru none hariko mu gihugu cyanjye ukuboko kw'Imana kutuzaniye papa ukomoka muri Argentine yaranavuze ngo ubuzima niyo mana ikomeye ushobora guha abakunzi bawe yaravuze ati ndi muzima mfite ubuzima buzira umuze kandi ndifuza gukomeza kubaho yigeze gusetsa abantu aravuga ngo abana banjye bemewe ni Dharma na Giannina abasigaye bose ni umusaruro w'amafaranga yanjye n'amakosa nagiye nkora bamushinja ko yarajya abyara abana hanze benshi yaraniyemeraga cyane yigeze kuvuga ngo nta mpaka zihari z'uwari umukinnyi w'ibihe byose mu mupira w'amaguru hagati yanjye na Pele izi nta mpaka zirimo buri wese yavuga ko ari njyewe hanyuma yigeze kuvuga ijambo rikomeye ngo ni wowe munyezamu w'ubuzima bwawe aranavuga ngo gerageza usige weretse isi ibyawe byose ibyo ushoboye byose nkanjye natanze ibyo nari mfite byose ubu ni igihe cyo kwishimana n'umuryango wanjye ibyo murababwira ngo ikuzimu niho hantu hari imishinga myiza kandi myinshi itarabyaje umusaruro benshi bapfanye imishinga kandi bayipfanye ngo bategereje igihe nyacyo na gihe nyacyo uzabona kiruta none niba hari icyo wakora shyiramo akabaraga kandi utangire none Maradona yaravuze ngo buri gihe cyose ujye ushyira Imana imbere Imana niyo yatumaga nyina neza niyo mpamvu nahoraga nkora ikimenyetso cy'umusaraba buri gihe uko nabaga ndi mu kibuga iyo nabikoraga niyumvaga nk'uwagambaniye Imana yanjye Maradona yaravuze ngo abantu benshi baremeranya nanjye ko muri iyi minsi ibintu byinshi bidasobanutse mu mupira w'amaguru kandi ibyo si byo bikwiriye abakunzi mu mupira w'amaguru ikindi bintu bizaguma gutyo igihe cyose umupira w'amaguru uyobowe n'abantu batawusobanukiwe mu magambo yose yavuzwe na Maradona nasoreza kuri iri ngiri yaravuze ngo Imana igennye igihe cyayo wabasha kugihindura na nuwabasha kurogoya umugambi wayo buri gihe aba ari ikibazo cy'igihe kandi igihe cy'Imana nicyo cy'ingenzi
kuruta igihe cyawe.